Umusitari wa mbere, umusitari wa mbere ubyongereho, kuko ninjye musitari muri iki gihugu ushobora kunsanga mu mikino, muri music, muri entertainment, ahantu hose, sector yose. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese ukunda ibintu by'imyidagaduro n'imikino n'iki. Muri music ndabyanze. Buri muntu. Hari indirimbo ugira? None se? Ariko banza urimbeho ka kantu k'agapapa gatoya Oya. muri ya ndirimbo yango ayesi bafu. Oya, aravuze, umva, aravuze ngo hari indirimbo ngira. Ni ukuvuga ngo abantu nk'aba baba ari outdated. Ubushize nakoze igitaramo Rugogo, niba mubyibuka. Kuri stade ya Rugogo. Nushaka ubishyiremo, hari abantu barenga 40,000. Igitaramo cy'iyihe ndirimbo se? Oya, ririmba ka kantu k'agapapa Ririmba. kawe. Yahuye na baza. Oya, aravuze ngo shyiramo iyo ndirimbo. Abanyarwanda badukurikiye nonaha. Umusitari w'umunwa. Abanyarwanda badukurikiye Umusitari nonaha. w'umunwa kuvuga. Oya, Abanyarwanda badukurikiye nonaha bafate YouTube wandikemo ngo Super Manager Songs, kuko ngiye kuvuga na album. Hariho iyitwa Ririmba ka kantu gatoya. hari iyitwa Umugabo w'Ibikorwa, hari iyitwa Sheila, hari iyitwa Ubuze Sexy n'imwe Lady. warimbaho. Okay, ngaho ririmba kuri Sheila basi, niba utaririmba Nimugoroba. cya gipato. Oya, banza wumve ntabwo. Ese waririmbye Super Manager? Ariko se ubundi mwayibashyiriye kuko muyifite? Oya. Oya, buririmba. Kuri YouTube wowe ririmba akantu gato. Ariko mureke Superman. Ririmbaho gato kuri Sheila. Reka, kuva Aya, twagiye. Ado ado mwendo wa kinyonga, unavotembea malingo na mikogo, umejezi unafunika mpaka bongo, yapo vigogo wanaleta zogo, una wakati unawapa kisogo, nipa bingwa nikatoa singo, Yo. likuwa macho na siyo mkologo, kwenye mapenzi unalongolongo, penzi lako linanichanganya Sheila, nimetizi mimi msela, umenitoa kwenye ukapela, umenipenda mimi bila hela. Umenipenda mimi bila Oya, hano Tubwire. nta kintu Claude. Claude, hari icyo Wabirangije. Oya, kuri ibi ngibi. Hari icyo ujuriraho. Kugira ngo inganzo ye yenemera talent. Urayemeye? Bizaza. Gira icyo ubwira rero abareye muri Arakubwira ati, rusange. Ishyamba rirashya Icyo uyu mbwira munsi. Ubyo Kandi ubihuza na rifite Superman n'umwanda. ibyo avuga. Nshaka kubabwira yuko umupira, abareyo, umupira ntabwo ukinwa kuri mikoro, kuri radiyo. Umupira ujya mu kibuga. Ariko no kugira ngo muri marketing ya ikipe, niyo mpamvu tuvuga ngo Vision ifite wa mugani uburyo ikora ibintu byayo. Nta nubwo twamenya Vision cyane Superman adahari nawe, kuko nawe aricyo yongereyeho. So bivuga iki rero ibi muri kumva hano? Igisubizo ni kimwe, ni uko tuza kuza turi benshi, tugahabura iriya kipe yitwa Vision, tugashaka amanota atatu yacu. Uwo mwambi ntutwike ishyamba. Uwo mwambi avuga ni umwambi wo gutwika gutya kuri radiyo. Yagize Imana akajya kuri Radiyo Rwanda. Si ubwa mbere wageze? Inde? Wowe. Ugize Imana uza kuri Radiyo Rwanda, urivovose. Ni ibi ngibi birarangira ahangaha, turasohoka ahangaha birangiye. Iyo dusohotse, icyiza cye yanavuze ati rwose ndashimira, harimo n'abayobozi ba Rayon Sport yashimiraga, hari umujyanama wa komite Gacinya, ndetse na Prosper visi perezida. Atari ibyo bakoze bivuga iki rero? Ati banyurije indege. Wenda mwasanga atari yayuriye indege wenda. Oh, ariko. Icya kabiri yavuze ntanemera, hari ibyo twigeze kugira amasezerano na Paris icyo gihe kera hariya, byari publicité kugira ngo tubamamarize. Ntuzajye uvuga ngo Ntabwo yabagaburiye. Ngo waratugaburiye. Ntabwo waratugaburiye, waratunywesha iwawe se mu rugo? Ibyo jya ubishyira ku ruhande. Ariko hari ibikorwa byawe rwose tuzi, ibyo banege bw'abakinnyi uragerageza, ibya Buba ndabizi nari mpari, ariko ibindi. Na Paris Nyandungu ntabwo nabatwayeyo. Oya, ntabwo, oya, twaraganiriye nawe, uri umukozi ushinzwe marketing, uzana kugira ngo Rayon Sport Azana isoko. Azana isoko. Byari win win situation. Exactly. Ntabwo Win-win apfuye ko situation. wabafashije. Ariko ntuzava ngo uraturisha. Hari icyo wabafashije, ariko nabo hari icyo baguhaga. Uraturisha, uratugwesha twebwe. None se? Wowe wayisoma. Superman aravuga ati genda nabagaburiye. Oya. None se mbere yuko mukina Oya. match ntabwo mwararaga free? Oya, ntabwo ari free. Twari dufite social media zacu zivuga ngo uyu munsi Rayon Sport Ninde wari wabiteguye? Ni wowe nyine nk'umukozi wari ushinzwe marketing. None se wari nyiri hoteli se? Ntabwo Ruvuyanga yavuga ngo naje mvugira kuri radiyo. None se ubu ngubu? Kandi nawe abizi neza ko hari ingurane y'impamvu yavuga. Urumva ari impamvu. Nicyo bita, yabisobanura neza burya, impamvu kuganira n'abana bato bize icyo bita win win situation. That is answer, ubwo wabibyumvise. Twisoreze ibyabaye. Ibiciro kugira ngo dusoze. Hanyuma- Abareba barinjira gute Nyamirambo? Bafite amafaranga angahe? Okay, nta nubwo ari abareba. N'abaviziyo. N'abaviziyo. Nta nubwo ari abareba gusa. Ariko nabonye ngo guhamagara n'abafana ba APR kugira ngo baze ngo banze ngo bakore. Ataravuga kugira ngo ubwire n'abareyo babimenye. Kubera ko turi gutegura na derby n'iki, biragaragara ko dushobora kuba dufite n'abakiriya benshi bitwa Vision, ariko kubera impamvu Umva. bitavuga ikirero, nako bivuga ikirero yuko mutagomba kubura, kuko dushobora kugira abandi bafana baza ari benshi kubera ko bashaka kugira ngo dutakaze amanota. Birumvikana. Sibyo? Abafana bo baraza kureba umupira mwiza, kuko Vision ubu niyo ya mbere. Ejo bundi byarantangaje, nimugoroba yarambaje. Bana baye prime twabimenye. Ninjoro prime yo igomba guhora, rega Birungi nta kibazo afite, isene zirahari. Ni kapo ni bose. Ahubwo rero icyerekeranye na prime ya miliyoni abashatse ahubwo yarambajije ati: "Se abakobwa bose b'i Kigali beza ko bafana Vision ni iki?" Ndamubwira nti: "Rega ni umuntu wese usobanutse, urumva aba Miss bose byagaragaye, aba Miss bose b'u Rwanda bafana Vision." Ariko aba Miss ngo bari muri Gorilla. Bose. Ko bari muri Vision. Bose guhera kuri ba Miss Rwanda bose babayeho. Nabonye nanjye Bose bariya bitwa banuza ba Miss Jolly, ba Horore, ba Bose bibereye ba Doriane, Ba Cadette. ba Liliane, ba Cadette, bose babamo bose baba muri Muri Vision. Uramubaza uti: "Ikipe ni ati?" "Ngiye nkunda Vision kuko nijyanye na Vision." Ubwo rero n'abandi bose bumvireho, bariya bategarugori ubundi baravanga ikintu gikunzwe n'umugore n'Imana ibigikunda. Ngo: "Ce que femme veut, Dieu veut." Uyu muhungu. Niko mu Gifaransa bavuga. Uyu Ubwo Amfurasi. Uyu muhungu w'iwacu Matimba ni ibindi bintu. Ngaho tubwire Noneho rero, ibiciro. Tubwire ibiciro dusoze tujye kuri APR. Niwe Matimba cyangwa niwe Ikarago? Hano wa Matimba iwacu uyu nguyu duhuje umurenge ni Hanyuma, uwa Matimba. bakose buretse itonde, ibiciro bimeze bitya. Yego. Uyu munsi kugeza ubu aka kanya turimo kuvugana, ushaka kujya muri VVIP ni 30,000. VIP. Za n'imodoka nyine muri parike. Exactly, VIP 20,000. Ahasanzwe hatwikiriye 7,000, normal cyangwa se normal handi hadatwikiriye ni 5,000. Ikindi nagira ngo mbabwire, protocols barakirwa n'abakobwa b'Abanyarwandakazi n'abahungu b'Abanyarwandakazi bari smart, barimo baba Miss. Ntabwo ngo icyo umukora, icyo umudamu akunda cyangwa icyo igitsina gore gikunda, burya Imana ibigikunda. Ce que femme Nkunganire. Harya Igifaransa urakiziriga? Ce que femme veut, Dieu veut. Icyo umugore ashaka na Kimana ibishaka. Na Kimana ibishaka. Ubwo rero Hanyuma, Ubwo se ni mu- abantu bari kuri Vision. Ni ku kanyenyeri Abagore benyine benyine. Ubwo bushye. Mwe mugira abagore mwenyine. Natwe *939. *939#, niyo umuntu agurira. Akanyenyeri, bisubiremo. *939#. Hanyuma urahita ubonaho match ya Rayon Sport na Vision, ugure tike bijyanye n'amafaranga ufite cyangwa se nawe Ndongera kubivuga. wicara. Uyu munsi Rayon Sport nibwo bwa mbere igiye gutakaza Umwambi uratwika Ishyamba. Umwambi uratwika ishyamba. Nanjye nongeye kubisubiramo. Ibyo ni ibyo kuri mikoro, si ibyo mu kibuga. Murakoze. Murakoze cyane. Turabashimiye. Super Manager, hari abantu bambwiye bati: "Komeza uhangane na Diamond na Burna Boy, uhangane na ba Wizkid, umuziki w'u Rwanda ugeze kure." Oya, ntabwo yarusha kubisubiramo. Courage. Oya, aravuga ngo mbariza ngo Super Manager niwe muziki agihanganye na Diamond, Wizkid Njye ntabwo na nshaka Burna Boy. kubimubaza, nagenda komeza. Noneho reka nkubaze, reka nkubwire indirimbo ngiye gusohora uyu mwaka utangiye, ugiye gutangira 2025. Ibi bintu mubyibuke, mu recording. Yego. Record this. Recording. Recording. Wowe recording ibi bintu. Nijye ubwigeze. Fungura kamera, yes. Super Manager, nagusezereye mu kiganiro nyoboye. Indirimbo igiye gusohorwa na Agusezereye. Super Manager umwaka w'2025, umwaka utangiye, nta muhanzi n'umwe w'Umunyarwanda wigeze uyisohora. Bazafate abantu bazi music bayirebe, kuko nari investinze, ngiye kujya hanze aho nzayikora muzahabona amashusho. Iratangirana n'umwaka w'2025, yitwa Pisikari. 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 Sawa. Sohoka, badusezere, sohoka. Weekend nziza. Genda. Urakoze cyane. Weekend nziza.